Ni perezida w'igihugu cy'abaturanyi cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, amaze igihe kirekire aririmba ko ashaka gutangiza intambara yeruye ku gihugu cy'u Rwanda. Yaba Abanyarwanda, yaba abaturage ba Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, nabo ubwabo ni mu bihe bitandukanye bakomeje kugenda bagaragaza ko bifuza ko intambara yeruye yatangira ku mpande zombi, by'umwihariko ku baturage ba Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bakomeje gushyira igitutu ku butegetsi bwabo, babusaba ko bwatangiza iyo ntambara yeruye ku gihugu cy'u Rwanda. Aha rero muri iyi nkuru yacu tugiye kuva imuzi n'imuzingo ibijyanye n'ubusesenguzi, uraza kumenya neza niba iyi ntambara yeruye koko yaba hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Ni ibihe bihugu byo mu karere bishobora guhita byivanga muri iyi ntambara, ni ibihe bihugu by'amahanga nabyo bishobora guhita biza muri iyi ntambara yeruye. Si byo gusa, ahubwo uraza kumenya n'intwaro karahabutaka zitunzwe na buri gihugu, yaba ku ruhande rwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ni inkuru ndende, turaza kugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye utaruzi, binajyana rero n'ubundi n'iki gisubizo kigira kiti: ese koko iyi ntambara yeruye Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ishaka n'igihugu cy'u Rwanda irashoboka? Ibyo byose rero niho uraza kubimenyera. Nongeye kuguha ikaze na kwibutsa ko byoroshye cyane rwose gukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu. Nta kindi usabwa no kureba hasi handitse subscribe. Kuri ubu rero imyaka igiye kuba ibiri yose umutwe wa M23 igihugu cya Congo Kinshasa kivuga ko ufashwa n'u Rwanda wongeye kubura imirwano n'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Ni imirwano yatangiriye mu gace ka Bunagana gahana imbibi n'igihugu cya Uganda. Ubu rero kamaze imyaka ibiri katazi ubutegetsi bwa Kinshasa, kayoborwa n'inyeshyamba za M23 ndetse n'icyicaro cyazo niho giherereye. Uretse rero ako gace, ibindi bice birimo ibya Rucuru na Nyiragongo nabyo byafashwe nabo barwanyi ba M23, ni nako kandi imirwano ikomeje isatira sake n'umujyi wa Goma. Amahanga yaritabajwe, ingabo z'ibihugu ziratabara, ibikoresho bya gisirikare biragurwa, abigamba abishwe n'abafashwe barigamba, intambara ibera ku mbuga nkoranyambaga ndetse no kumunwa nayo yarakomeje, yewe igera naho yimukira mu itangazamakuru no kuri izo mbuga nkoranyambaga. Buri wese aravugira uwe, umwe ati tubarase, undi ati mwibeshye. Nyamara ariko intambara irasenya niyubaka, aka wa muhanzi. Ubwo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yiyamamazaga, yashyize iturufu y'amatora ku gutera u Rwanda namara ngo gutorwa gagakuraho ubutegetsi buyobowe na mugenzi we nyakubahwa Perezida Paul Kagame, ashinja kuba intandaro y'umutekano muke mu karere na cyane ariko rero ngo igihugu cye cya Congo Kinshasa. Iyi mvugo yakiriwe n'amashyini impundu n'abakongomani benshi cyane, bavugaga ko yaba agiye none ngo gukora ibyananiye abamubanjije bose barimo nka Laurent Désiré Kabila n'umuhungu we Joseph Kabila ngo batigeze bakora. Ni muri make rero bamwe muri bo sibo babonye amatora arangira, bumvaga rero ko igitero ku Rwanda ari vuba cyane. Uretse we kandi n'abandi banyepolitiki muri Congo ntibahwemye gutanga icyo gitekerezo, bamwe bati u Rwanda rwagirwa indi ntara ya Congo, abandi bati hajyeho urukuta rutandukanya u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Gusa icyo ababivuga ibyo byose bahuriraho ngo nuko abenshi bavuga bati tugomba gutera igihugu cy'u Rwanda ariko gasanga atari n'abasirikare, ahubwo benshi mu bahuriza kuri icyo cyifuzo cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni abasivili. Sinigeze numva aho umukuru w'igihugu runaka yavuga ati tujye gutera igihugu cy'u Rwanda, ibyo byonyine twabyumvise muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Ese ni ibanga rya gisirikare cyangwa nuko abasivili batazi iby'urugamba n'icyo rusaba, amabanga n'amayiri yarwo? Bivugira gusa nkaho intambara yo kumunwa ariyo yo mu bikorwa. Gusa rero ibyo ntibiri muri Congo gusa, naho mu gihugu cy'u Rwanda benshi bakomeza kugaragaza ko igihe kigeze, ndetse bamwe bati Congo izibeshye gusa ikoza agati mu ntozi. Ibi rero abenshi bakabivuga bishingikirije amagambo akunze gutangazwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame udahwema kuvuga ko igihugu gitekanye, ko abanyarwanda bakora ibyabo bitonze, ko umutekano warwo urinzwe. Ni muri make intero y'abasivile muri Congo bati
Tshisekedi tera Rwanda niyo rero yabandi bahano mu gihugu cy'u Rwanda batirengarenga renga nkumene umugani wa yamvugo y'abana bato babaga bashaka kurwana. Reka rero mbere yuko wenda iyi nkuru uyisobanukirwa neza cyangwa se tugakomeza kujyana tubanze twumve uko buri gihugu gikomeje kugenda kigwizaho ibikoresho bya gisirikare kandi bihambaye. Guhera uyu mwaka utangira navuga ko amazi atakiri ya yandi yo mu magambo uretse kuba Congo ifite igisirikare cyashyizwe ku rwego rwa munani muri Afrika n'ikigo cy'Abanyamerika ni Global Firepower hagendewe ku bikoresho. Ubu ngubu iki gihugu turimo tuvuga cyashyizwe rero ku mwanya wa munani hagendewe ku bintu bitandukanye birimo ibyo bikoresho, ubunini bw'igihugu, umubare w'abasirikare, ubukungu bw'igihugu n'ibindi. Ariko nanone no ku rugamba igaragaza ibikoresho bya gisirikare bihambaye koko. Uru rutonde rukorwa hakurikijwe ibihugu byakorewe igenzura ry'igisirikare kuva icyo kigo cyashyira urwo rutonde hanze. Ndabanza nibutse ko nta na rimwe u Rwanda ruragaragara kuri urwo rutonde. Umenya rero rwo rwanga gutanga amakuru na cyane ko atangwa ku bushake. Nyamara ariko rero rufite ingabo n'ibikoresho karabutaka abakurikirana ibyo mu karere bakemeza ko kwibaza niba uyu mwanya ku rutonde uvugwa ko ufitwe n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kari nawo waba wenda unagaragara muri urwo rugamba. Kuko rero nabundi birazwi neza ko kugira ibikoresho ni kimwe ariko nanone kumenya kubirwanisha ni ikindi. Kurwana si imyitozo abasirikare bahabwa gusa ahubwo haniyongeraho n'uburambe muri iyo mirwano. Igihugu cya Congo rero birashoboka ko gifite ibikoresho bihagije kandi bigezweho kandi nibyo koko, ariko nanone uburambe mu ntambara nabwo ari nabyo rero bituma kigira intege nke mu mirwanire abasirikare bacyo bashinjwa kwikwiza muri byose ariko bagira ku rugamba bikanga. Kandi nanone urebye wanabyibukira mu mateka yavuga hangaha ingabo zari za Zaire zambuwe igihugu mu mezi atageze no kuri atandatu n'inyeshyamba za FDL zari ziyobowe na Kabila. Ni nyuma yo gufata ubutegetsi habayeho guhuza izo ngabo nshya no kuzivanga n'izari za Zaire. Ni mu kajagari kenshi rero no kutagira izindi ntambara barwana babaye ingabo z'umurimbo ku gihugu zirimo abayobozi bibereye mu bindi birimo nk'ubucuruzi bw'amabuye, ubucuruzi busanzwe n'ibindi. Abasirikare bahembwa intica n'ikize kandi bafite imyitwarire idahwitse yewe nta na morali ku rugamba bajya bagaragaza. Ariko kandi ntibite ku kinyabupfura cy'ingabo, ubunyamwuga no kugira igisirikare kirinda igihugu koko. Ibi ariko nanone ntibivuze ko bari kugishakira intambara, ariko kandi igisirikare cyicaye mu bigo by'imyitozo igeraho ikaba umurimbo cyangwa se idakenewe kuko nta rugamba rwitwe rwitegurwa. Nyamara ariko rero abahanga babo bakavuga ko ushaka amahoro ategura intambara, bivuze ko igisirikare kigomba guhora cyitoza nk'ahejo kizajya mu ntambara cyangwa se kizaterwa. Ibyo rero byose tuvuze haruguru muri Congo ho bisa n'ibitarabaye. Nk'ubwo ngubwo mu mwaka w'ibihumbi bibiri igihe umutwe uyobowe na General Rurankunda watangizaga imirwano mu burasirazuba, byongeye kwerekana ko igisirikare cya Congo kiri hasi mu mirwanire n'imyitozo. Iki cyuho ni nacyo cyagiye gicibwamo n'abandi barusahurira mu nduru, kuko buri wese uko yifite n'umuryango we cyangwa se ubwoko bwe ashinga umutwe witwara gisirikare. Ubukuru ubu ngubu ndimo nkugezaho iyi nkuru, imitwe byibura isaga 260 yose ibarizwa muri Congo kandi buri mutwe ugaragaza ko ufite icyo urwanira. Minisitiri ushinzwe itumanaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo akaba n'umuvugizi wa guverinoma ni Patrick Muyaya aravuga ko igihugu cye kimaze kurwana n'u Rwanda inshuro enye mu myaka 25 yose ishize, cyane cyane ngo binyuze muri AFDL, RCD, SNDP ndetse na M23 inshuro ebyiri. Ni mu Rwanda rero naho tubanze tuhakomozeho kuva mu mwaka w'1990 navuga ko izari ingabo za RPF
kugeza zibaye RDF zitigeze zihagarara kurwana. Ni nyuma y'urugamba rwo gukuraho ingoma ya Juvenal Habyarimana. Ni nyuma y'umwaka umwe gusa u Rwanda rwari ruteye Zaire mu gufasha gukuraho Mobutu Sese Seko. Ibyo birangiye rero intambara yiswe y'abacengezi yaragarutse mu gihugu cy'u Rwanda, aho rwarwanya hafi imyaka ine yose n'abari abasirikare mu ngabo za Habyarimana bashakaga kugaruka gufata ubutegetsi no gukomeza genocide. Ibyo birangiye kugeza ubu ngubu ingabo z'u Rwanda na polisi zoherejwe kenshi cyane mu bikorwa byo kugarura amahoro mu bihugu byo hanze y'u Rwanda na Sudani, Haiti, Mali, Centrafrica, Mozambique ndetse no muri Congo. Izi ngabo zigeze gufatanya n'igisirikare cyayo mu bikorwa byiswe umoja wetu. Abo basirikare kugeza n'ubu ndimo nkugezaho inkuru bagenda basimburana muri ibyo bikorwa. Byumvikane ko uretse imyitozo ariko zinagira ubunararibonye. Ibyinshi nko muri Centrafrica na Mozambique si ukurinda umutekano gusa, n'imirwano ikomeye cyane n'inyeshyamba cyangwa se n'ibyihebe. Urusasu ruvuza ubuhuha igwamo abasirikare, imirwano iziha uburambi. Navuze ruguru ko uyu mwaka 2024 wazamuye akari murori mu mubano w'ibihugu byombi. Perezida wa Congo yivugiye ko ubu adakeneye kurasa i Kigali amanukanye abasirikare ku butaka. Byumvikana ko rero yanarashisha imbunda zabugenewe cyangwa se indege zitagira abapilote. Ndetse bidatinze izi ndege zamishije urusasu ku mutwe wa M23. Abantu bose babona ko Congo yashyize imbaraga mu gisirikare kirwana kandi kirwanisha ibigezweho, ariko nanone initabaza impuguke z'abacancuro zifasha icyo gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubundi rero u Rwanda ruzwiho kudatangaza amakuru ya gisirikare, gusa urebera kure mu busesenguzi hari ibyo yibonera bikaba byanamuha makuru atarinze kuba yayabaza. Niba rero igihugu gishobora kohereza abasirikare muri Centrafrica kurinda umutekano, kikaboherezanya n'ibikoresho byabo kandi bigezweho, kikohereza abasirikare muri Mozambique kikaboherezanya n'ibikoresho karabutaka bigezweho, kikagira haba polisi n'abasirikare muri Sudani, kigagenda cyohereza ibikoresho muri ibyo bihugu umunsi ku wundi, kigatoza ingabo za Guinea zirinda umukuru w'igihugu. Hejuru y'ibyo kandi wakwitambukira mu migenderano y'ibihugu hirya no hino ndetse no mu gihugu imbere buri mugoroba, ugasanga uko Kigali irinzwe ni nako umudugudu wo mu cyaro iyo epfo urinzwe. Nibyabura gutera kwibaza ngo iki gihugu gifite ibi mbona, ibyo ntabona byo bingana bite? Ubu rero nibikiri ibanga noneho ko u Rwanda rufite ubwirinzi bwo mu kirere bwa mbere bivugwa byavuzwe mu mwaka 2014 n'ikinyamakuru cyo muri Canada cyitwa Canada Defense Review. Gifite icyicaro i Toronto ndetse na Hong Kong kandi kikaba inzobere mu makuru ya gisirikare. Cyavuze ko u Rwanda rwaba rwaraguzwe TR-50 Sky Dragon cyangwa se Celestial Dragon. Ni sisteme zigendanwa zirasa indege zakozwe na sosiyete ishinzwe yo mu Bushinwa Noriko. Izi misile rero ngo zikaba zinashobora kumenya ibintu byibura 144 biguruka mu kirere, gukurikirana no gusenya intego 12, no kuvuga indege za kajugujugu, drone, misile n'amarokete icyarimwe, hejuru ya kilometero 50 kugeza ku butumburuke bwa kilometero 20 cyangwa se 30. Ni mu minsi yashize andi makuru yasohotse avuga ko burende y'u Rwanda muri Congo ngo nayo yarashe misile zihanura drone kuri drone y'ubutasi y'umuryango w'abibumbye muri Congo. Ndetse rero igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kihanangiriza u Rwanda kugura ibikoresho bihanura indege ndetse no gukura ibyo bikoresho byose muri Congo. Ese rero wakwibaza uti Amerika yarabirose? Yavuze se ibyo idafitiye amakuru? Navuga nti oya, kuko Amerika nk'igihugu gifite ubutasi bwa mbere ku isi, gifite ibyogajuru by'ubutasi, ntabwo cyapfa kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo kitabibonye. Na cyane ko u Rwanda binyuze mu mukuru warwo rutahwemye kuvuga ko rutakwemera ko intambara ibera ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu magambo y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yakunze kuvuga ati umuriro tuzawusanga aho uturuka. Kuba rero byaba biriyo rero nta gitangaza, na cyane ko
mu bafasha FARDC kurwana harimo na FDLR umutwe Rwanda rufata nk'uwiterabwoba yewe n'isi yose ukaba unagizwe na benshi mu basize baruhikuye muri genocide yakorewe abatutsi no mu gihugu cy'u Rwanda 94 nabandi bamize iyo ngengabitekerezo kuri bo rero kwigaranzura M23 bivuze no gukomereza ku Rwanda iyi ni nayo mpamvu rero nyamukuru wabishaka utabishaka uvuze umutekano muke muri Congo hahitanagaragaramo igihugu cy'u Rwanda umukuru w'igihugu yavuga gutera u Rwanda ukumva narwo nk'igihugu gito rufata ingamba zikubye iz'umuntu usanzwe yanatekereza reka rero noneho dukomeze tunagaruka kubijyanye koko niyo ntambara nkuko twabivuze haruguru ubu ngubu intambara irasa naho kuri ubu ngubu isaha yariyo yose ishobora kuba ariko se koko yaba ishojwe nande sinkeka ko u Rwanda rwo rwayishoza cyangwa se ngo ruterure koko rutangiza iyo ntambara kuri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ariko nanone igikorwa cya gisirikare giteguwe cyava muri Congo kirasa u Rwanda cyahita gifungura intambara yeruye ku bihugu byombi abakurikiranira hafi ibyo muri Congo bakavuga ko ku mupaka hari abasirikare benshi cyane ibyo si ikibazo kuko no ku Rwanda si nkeka ko badahari buri gihugu gifite inshingano yo kurinda ubusugire bwacyo ariko kandi niba ikigamijwe ari ugutera byo byahindura isura ubusabe bw'abaturage ntabwo burahabwa umugisha n'abayobozi kubera ko rero wenda nta mpamvu yabyo cyangwa se kwirinda kugendera ku marangamutima adashyira ku munzani ibyo intambara yangiza umuvugizi wa leta ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo yabibajijweho maze ati perezida afite ibindi by'ingenzi ari gushyira mu bikorwa ikihutirwa kuri ubu si intambara birashoboka ko wenda koko ibyavugwaga byaba ari ubushakashatsi cyangwa se ari no kwishakira amajwi ariko se niba koko iyi ntambara ibaye ntibyaba ari ukuraswa ijisho rimwe na ukimena irindi imyaka kuri ubu ngubu ibaye ibiri yose cyangwa se iranarenga iyi Congo iri mu ntambara yeruye n'abarwanyi ba M23 ku butaka bwayo bamwe rero bamaze no gushyiraho ubuyobozi bwabo none rero waba wananiwe no kubanza gutsinda izi nyeshyamba zafashe kimwe mu bice by'igihugu ukajya gutera igihugu noneho ibi rero biramutse binabaye byaba ari ikosa rikomeye cyane ry'igisirikare ndetse n'ubutegetsi byanagira ingaruka nini cyane kuri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo rero bibaye ko Congo itera u Rwanda ubwo yaba ifunguye ku mugaragaro intambara yeruye bitari ugusubiza urashe gusa nka bimwe tujya tubona u Rwanda ntirwasubiza rurasa iwarwo rwakwinjira noneho muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ruvuga ko rugiye gukurikirana abarurashe barimo n'abarwanyi ba FDLR ibi byakongera gutiza umurindi inyeshyamba za M23 zaba noneho nazo zibonye support cyangwa se ubufasha burofisiyeri kandi bw'igihugu gifite ibikoresho n'ubushobozi buhambaye ikindi kandi iyi ntambara ntiyabera gusa mu gice yatangirijwemo ndavuga wenda nka Bukavu cyangwa se Goma byegereye igihugu cy'u Rwanda yakwaguka ikagira hirya cyane kure y'igihugu cy'u Rwanda kuburyo u Rwanda rwarinda imipaka yarwo ndetse rukanacunga umutekano ariko rucungira kure cyane hatabaye abafatirana yaba intambara ihirika ubutegetsi bwa Congo ni mu mwaka wa 2013 ubwo M23 yafataga Goma hari abasirikare benshi cyane ba Congo bayifatiwemo abo rero bari bamaze kwitanga kuri izo nyeshyamba byumvikane ko n'ubu ngubu hari ingabo nyinshi cyane za Congo za kwitanga zikarwana ku ruhande rurwanya igihugu cyabo byakongera ingufu izi nyeshyamba yewe n'igihugu cy'u Rwanda cyaba cyatangijweho iyo ntambara iyi ntambara kandi yabibaye y'ibihugu byombi yeruye ibi bivuze ko inshuti nazo zatabara kuba abarundi baza muri Congo ntacyaba gitunguranye kuko n'ubundi basanzwe bahari ariko nanone kuba Ubugande nabwo bwaza gufasha igihugu cy'u Rwanda ntabwo byaba ari byo gushidikanywaho ibi rero bikiyongeraho isoko ry'imbunda ryaba rikomeje kugenda ryaguka na cyane ko uretse abashinwa bagurishije drone muri Congo ariko ni mu minsi yashize abayobozi b'ingabo z'u Rwanda bagaragaye nko muri Pakistani, Uburusiya, Polandi ndetse n'ahandi bareba ibikoresho by'intambara sinkeka ko barebaga gusa
nta minsi ishize kandi Polonye ihaye Urwanda ubwirinzi bwo mu kirere. Ibyo kandi nibyo tuvuga byagaragaye mu itangazamakuru, ariko kandi wanakibaza byinshi cyane bitigeze bigaragara na cyane k'igihugu nk'uko kizwi cy'u Rwanda ntabwo kijya gipfa gutangaza ibijyanye n'ubwirinzi bwacyo. Ibi rero bigaragara nibyo byinshi, ariko nanone ibitagaragara wakwibaza uti byo ubingana bite. Ni ku rundi ruhande kandi leta ya Congo nayo ntiyicaye ubusa, n'ibirombe byayo by'amabuye y'agaciro soko yi n'izindi nshyashya zaraguzwe ngo zize zicane umuriro ku nyeshyamba za M23. Izo nizo zagaragaye mu itangazamakuru. Byumvikane ko hari n'ibindi bikoresho byinshi cyane by'intambara kandi bigezweho tutarabona. Ingabo za SADC ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nabwo zaje gutembera iyi ntambara ibaye, wasanga rero nayo yo SADC yahita yinjira noneho muri iyi ntambara mu buryo bweruye, kubera ko n'ubundi benshi mu basirikare bayo baturuka muri Afrika y'Epfo. Aha rero nk'igihugu cya Afrika y'Epfo nicyo cyavugwa cyane, ni muri diplomasi n'igicano waka n'igihugu cy'u Rwanda cyashinje Urwanda kwicirayo abatavuga rumwe narwo, kurasa Colonel Karegeya agapfa ndetse no guhusha General Kayumba. Afrika y'Epfo yirukanye wari ambasaderi Vincent Karega. Ibi bivuze ko rero iyo nzigo ya diplomasi wasanga iri no mu byazanye ingabo zayo muri Congo, byumvikane ko rero itahagarara. Igihugu cya Centrafrica nacyo tukigarukeho gihana imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Urwanda rufite abasirikare benshi cyane barindayo umutekano, none Congo iteye Urwanda abo baza kugwa ikanombe? Icyo ni ikibazo buri wese yakibaza. Cyangwa se ibice bya Sud Ubangi, Nord Ubangi na basi Uwere bihana imbibi n'icyo gihugu byaterwa n'abasoda b'u Rwanda bavuye muri Centrafrica, kuko intambara yaba yabaye iy'ibihugu. U Rwanda kandi rufite abashinzwe kurinda amahoro muri Sudani y'Epfo ihana umupaka na Oti Uwere. Iki gice cyose rero kiri mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Congo. Nk'uko nabivuze rero, ingabo za Uganda zinjiye muri iyi ntambara byatuma intambara ikomereza no mu bice bya Ituri bihana imbibi n'Ubugande. Ibyari intambara ku Rwanda bikagira ingaruka noneho ku gice kinini cya Congo. Ni hejuru y'ibyo kandi twibukiranye ko Colonel Inanga wahoze ayobora komisiyo y'amatora yashinze ishyaka rirwanya ubutegetsi AFC, anavuga ko rishaka gukuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi. Iyo ntambara ishojwe rero aho siwe washyirwa imbere nk'uko byagenze kuri Laurent Désiré Kabila, ntibyinshira ahangaha n'ubundi wakomeza kugenda wibaza. Tugana ku musozo rero, dusa n'abasozi inkuru, reka tubanze twibukiranye ko n'ubundi intambara idakenewe. Ikiriho rero nuko abanyekongo n'abanyarwanda bashaka intambara, kuko nta muhanga w'isaso, kandi ngo utsinze adapfushije ntiyakagombye kwigamba urugamba. Ibihugu byacu bikeneye amahoro arambye, hakenewe ubumwe bw'abanyagihugu bose bakibona nk'abenegihugu bafite intumbero imwe yo kukizamura imbere, aho kubonera mu bice by'amateka batigeze bagiramo uruhare. Niba rero mu Buganda hari abagandi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ni nako muri Congo hariyo abanyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, sibo bishyizeyo. Bamwe byatewe n'ingaruka zikatwa ry'imipaka, abandi bajyayo ari impunzi baratura babona ubwenegihugu. Kwima umuntu uburenganzira bwe, gushaka kumugira uwo atari we ntibimugira uwo ushaka, ahubwo rero bimuremamo ubwihebe, bigatuma rero yigomeka mu by'ukuri byose bitewe n'uko nguko wamugize. Ngibyo rero ibya M23. Kandi uko urushaho kugaragaza ko utamushaka, niko nawe arushaho kwerekana ko aho umubuza ahafite uburenganzira. Abanyabubasha barebera inyungu z'isi, ndetse rimwe na rimwe bakagena n'ahazaza hayo. Iki kibazo niba batagifitemo inyungu bakagikemuye, ntabwo imbago z'u Rwanda cyangwa se iza Congo zizimurwa, ariko abaturage bazahora ari bamwe. Ni nabyo rero kuri ubu ngubu birimo kuba, kubera ko nk'ubwo ngubwo ibihugu byombi, ndavuga u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, bifitanye ibibazo
ariko ubirebye neza abaturage bigomana bagisenyibo barahahirana ngayo nguko rero.